Nongeye kubasuhuza bene data aho muri mu nce zitandukanye z'isi, abari mu Rwanda, abari muri Aziya, abari muri Europe, aho muri hose turabasuhuje kandi turabiyegereje. Abari muri Amerika, Imana ibahe umugisha kandi n'ukuri ibishimire. Iki ni cya kiganiro cyanyu cyitwa Yesu ageze ku irembo, muzajya mukurikirana buri wa kane na buri ku cyumweru. Ni ikiganiro kizaba kirimo byinshi, kizaba kirimo ububyutse nkurarikiye kujya ugikurikirana buri munsi. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha kandi ikwishimire. Reka dusenge. Imana, Mana ishobora byose, itareshya amahanga, no gushima kandi ndaguhimbaje kubw'uyu munsi mwiza waturemeye, kubw'ibihe byiza bindi waturemeye. Wa Mana we wagize neza kuturinda. Mana, hari benshi batambutse, hari benshi bavuye mu mubereko, twe turacyayo, turacyagushima. Wa Mana we wagize neza ngo ukomeze ubane natwe, ukomeze utwishimire ibihe turimo bitandukanye. Imana ukomeze utureberere, ugendane natwe, uturinde imbaraga zose zituriganya mu izina rya Yesu, uturinde imbaraga z'umwanzi mu izina rya Yesu, uturinde imbaraga zose zatuvana mu masezerano yawe. Mana, Mana udukomeze, uduhagarike neza mu masezerano yawe. Mana, tugukorere kugira ngo umunsi umwe wo tuzataha dusubiye iwacu, Mana, tuzanezerwe. Ubwo tuzataha iwacu aho waduteguriye, Mana, tuzahanezererwe. Wa Mana we ngo, Mana, komeza ubane natwe, utugirire neza. Iri ni ijambo ryawe kandi rigiye kumvwa n'abantu bawe. Mana, ndakwinginze kugira ngo ufungure imitima y'abantu, iri jambo rihembura abantu, kandi Data, iri jambo rigere ku bantu benshi bashoboka. Ngo Mana, komeza utugirire neza. Sengera abantu bose barumvira ijambo, Mana ubahe umugisha kandi ukomeze ubiyereke mu izina rya Yesu mbisenze. Amen. Bene Data, ndakomeza mbasuhuza. Ayo mbabwire ngo turi mu bihe bitoroshye, turi mu bihe abantu batangiye gutezuka, abantu bavuye ku Mana, abantu basubiye inyuma, abantu bakundaga gukorera Imana, ariko iki gihe abantu bavuye mu byizerwa. Ibi bihe ni ibihe byahanuwe, ni ibihe byari byaravuzwe ko ibyorezo bizabaho. Abantu bakanga abandi, abantu bakica abandi, abantu bagakunda impiya. Nibyo bihe by'imperuka byari byaravuzwe na mbere. Rero iki gihe cyarageze, abantu bamwe baratungurwa, abandi ugasanga baragiye, ugasanga babaye tomatize, ugasanga bagize ubwoba bw'indengakamere ku bw'ibi bintu byabaye. Kuko ni ubwa mbere byari bibaye gusanga isi yose yafunze, gusanga isi yose abantu bose bari mu rugo, usanga isi yose abantu bose bavuye mu byabo. Iki cyorezo rero cyangayikije abantu benshi. Ariko reka nkubwire ngo, ijambo ry'Imana ryarambwiye, rirambwira ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, ngo kandi rwanditseho ijambo ngo Uwiteka azabe. Reka nkubwire, niba Imana ikuzi, niba uzi ko ufite ikimenyetso cy'amaraso y'Imana, niba uzi ko uri wavutse Imana yavuze, niba uzi ko uri uwo Imana yishimira, reka nkubwire ngo uzabo kandi uzakomera, uzagira ubuzima bwiza. Reka nkubwire ngo uzakora ibikomeye. Amen. Umunsi umwe Yesu yari agiye kwerekera i Yerusalemu, ariko byari byanditswe yuko Umukiza azinjira muri Yerusalemu yicaye ku ndogobe. Nuko ngo atuma babiri mu bigishwa be, icyo gihe yari ari hagati y'aho bita Betifage hafi Yerusalemu, hafi y'umusozi wa Elayono. Ngo nuko ngo atuma babiri mu bigishwa be, ngo arababwira ngo nibagende, ngo bajye mu kirorero, ngo barasangayo ngo indogobe ngo ni icyana cyayo. Matayo we mu gice cya 21 kuva ku murongo wa 2 kugera ku wa 4 yaravuze ngo mugende murasangayo indogobe izirikanye n'iyayo, umuziziture muziza. Ariko abandi banditsi nka Mariko na Yohana na Luka bagiye bavuga icyana cy'indogobe. Impamvu ntago ari uko banyuranyije, ahubwo Mariko, Yohana na Luka banditseho bagusha ku ntego, banditse barasa ku ntego, kuko icyari kigambiriye cyari icyana cy'indogobe cyari gutwara Umukiza muri Yerusalemu. Imana yacu ni ishimwe. Ariko Matayo we arandika ngo murasanga mu kiroro indogobe n'iyayo, ngo nuko muziziture muzizane. Nubwo Kristo yashakaga icyana cy'indogobe, ariko ngo bayizituranye n'iyayo, niko Matayo 21 umurongo wa 1 ujya ku wa 4 yatubwira. Rero kuzana icyana cy'indogobe na nyina
bisobanura ikintu gikomeye cyane. Abantu benshi ntabwo babisobanukirwa, ariko ndagira mbigusobanurire uyu munsi. Hariho abantu baje mu muhamagaro bahamagawe n'Imana, hakabaho n'abandi baje mu muhamagaro baherekeje abandi batahamagawe n'Imana, ahubwo baje baherekeje abandi. Sinzi niba urimo urabyumva neza. Hariho abantu bahamagawe n'Imana, hakaba n'abaherekeje abandi. Kuko aba bagobazi turi cyana cy'indogobe na nyina barayizituye, hanyuma icyari kigambiriwe cyari cyana cy'indogobe, ariko na nyina yaje akurikiye umwana wayo. Ndagira mbikubwire neza, hariho abantu bahamagawe n'Imana, hakaba n'abandi baje mu kigare baza bakurikiye abandi batahamagawe n'Imana. Reka nkubwire nshuti yanjye, sinzi aho uri uyu munsi, ariko wowe urizi. Ushobora gusanga uri mu kigare, ushobora gusanga warahamagawe n'Imana. Reka nkubwire ngo hagarara ku isezerano ryawe. Uyu munsi mu itorero harimo ibice bitatu. Harimo abantu babatijwe ariko batemeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo. Hakabamo abantu babatijwe bakemera Kristo ariko ntibakira umwuka wera. Abo ni nabo benshi cyane mu rusengero, nibo badiyakoni, harimo abaririmbyi, harimo abaprotokole, harimo even n'abashumba barimo, harimo abavugabutumwa, harimo abantu benshi batandukanye ariko batigeze bakira umwuka wera. Barabatijwe bemera Kristo ariko ntibigeze bakira umwuka wera. Igice cya gatatu kirimo ababatijwe bakira Kristo ndetse bayoborwa n'umwuka w'Imana. Uzi ukuntu Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka kandi ngabo nibo bana b'Imana. Imana yacu ni ishimwe. Aba ngaba nibo bana b'Imana kuko nibo bayoborwa n'umwuka w'Imana. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Aba ngaba babatijwe bakakira Kristo bakoborwa n'umwuka w'Imana, mu bikorwa byabo bya buri munsi bakoborwa n'Imana, abo nibo bana b'Imana. Amen. Imana itugirire neza. Ntago nzi uyu munsi ikigero urimo, ariko wahise wiyumva ikigero urimo. Navuze ibice bitatu bigize urusengero. Niba uri mu babatijwe ariko batemeye Kristo, ibyo urabizi. Niba uri mu babatijwe bemera Kristo ariko batigeze bakira umwuka wera, urabizi. Niba uri mu babatijwe kandi bakakira Kristo ndetse bakorwa n'umwuka w'Imana, ibyo nabyo urabizi. Umva nshuti yanjye, reka nkubwire, haranakorwa n'umwuka w'Imana. Ibyo urimo bitandukanye, urugendo urimo rutandukanye, hanakorwa n'umwuka w'Imana. Iki kiganiro kiravuga ngo Yesu Kristo ageze ku irembo. Reka nkubwire ngo Yesu araje. Abantu babaye igihe kirekire bakibaza ibintu bitandukanye, bakaba mu bintu bibacanga, ariko reka nkubwire ngo igihe kirageze. Aho Kristo agarutse, Kristo ageze ku irembo, ibimenyetso biragaragara, ibyo yavuze biragaragara, igihe kirasohoye kandi kirageze. Aha abantu bamusengera mu mwuka, apana mu nsengero. Yesu nyamukunda cyane. Mutumye we n'umunyasamariya akazi, nuko ngaramubwira ngo igihe kirageze, ngo abantu batazashakira data mu nsengero no mu masinagogi cyangwa ngo i Yerusalemu, ngo ngo bashaka data bazamushakira mu kuri no mu mwuka. Igihe kirageze ngo abantu bambare ukuri, bambare umwuka w'Imana, ubundi bashakiremo Imana. Imana ibagirire neza. Uyu munsi nateguye ko dusoma mu gitabo cya Danieli ibice bitatu. Turahera ku murongo wa 20 tugeze ku murongo wa 25. Ngo maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze, abategeka kuboha Saduraka na Meshake na Abedenego ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitiro n'ibindi bambaye, babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari iry'ikubagaho kandi umuriro ugurumana cyane, bituma ibirimi by'umuriro bisumira abo bagabo bari bateruye Saduraka na Meshaki na Abedenego birabica. Nuko abo bagabo batatu, Saduraka na Meshaki na Abedenego, bagwa mu itanura ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshywe.
uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, arahaguruka n'ingoga, abaza abajyanama be ati: harya ntitwajugunye mu muriro abantu batatu baboshywe? Baramusubiza bati: ni koko nyagasani. Arabwira ati: dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Izi ni inkuru z'abasore bari baranyazwe, banyagwa bajyanwa i Yerusalemu, bari Abayuda bajyanwa i Yerusalemu banyazwe n'umwami bita Nebukadinezari. Nuko aba bagabo bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Baba ibwami ari abantu bakiranuka, ari abantu badakora imigenzo ya gipagani. Nuko umunsi umwe bari bakoze ikigirwamana, abantu bose bagombaga kuramya, abantu bose babaga ibwami bagombaga kukiramya, ndetse n'abantu bagaturuka imihanda n'imihanda yo muri Babuloni bakaza kuramya iki kigirwamana. Ariko harimo abagabo batatu aribo nakubwiraga, bari abanyagano, aribo Saduraka, Meshake na Bedenego. Nuko ikubagaho itegeko ry'umwami, bategeka yuko abantu bose bunamira icyo kigirwamana. Nuko aba bagabo baba intwari, aba bagabo baba intwari, baravuga ati: Imana twamenye, Imana yo muri Isirayeli, Imana y'Abayuda, ntago itwemerera kunamira ikigirwamana cyo muri Babuloni. Imana yacu ni ishimwe cyane, icyama natwe ikaduha guhamya uko nguko. Nuko ngo Nebukadinezari ngo arabakanga cyane, ngo arababwira ngo: nimutunamire ikigirwamana naremye, naremesheje intoki zanjye, ikigirwamana naremesheje iby'agaciro byinshi, amazahabu, amafeza, ngo ndaza kwenyegeza itanura, ngo nindangiza, ngo nimutaka mutacyunamiye, ngo ndaza kubajugunya mu itanura. Imana nishimwe. Njya nkunda igisubizo abagabo bahaye bahaye uyu mwami. Babwiye Nebukadinezari ati: Nebukadinezari we, iki gishushanyo cyawe ntacyo turunamira, ndetse niyo Imana yacu itadukiza, ntabwo twunamira igishushanyo waremesheje intoki zawe. Reka nkubwire nshuti yanjye, igihe kirageze ngo uhamye Imana wamenye. Niyo haba ari mu bihe bikomeye bimeze bite, sinzi ikintu kiguteye ubwoba muri iki gihe, sinzi ikintu kiguhagaritse umutima, sinzi ikintu gitumye wihakana Imana muri iki gihe. Wakoreye Imana igihe kirekire, wabanye n'Imana igihe kirekire, ariko aka kanya sinzi ikintu gitumye uvuye ku Mana, sinzi ikintu gitumye usubira mu minsi ya kera, sinzi ikintu gitumye usubira mu nzoga, sinzi ikintu gitumye usubira mu busambanyi, sinzi ikintu gitumye usubira mu kabari, sinzi ikintu gitumye usubira kuraguza. Wakoreye Imana igihe kirekire, Imana yarakumvishe, wagiranye isezerano n'Imana, ariko uyu munsi sinzi icyo gitumye usubira inyuma. Reka nkubwire ngo hari Imana ikiza, reka nkubwire ngo hari Imana irokora. Nuko Nebukadinezari abwira bamwe mu basore be ngo bafate Saduraka, Meshake na Abedenego ngo babajugunye mu itanura, ngo bari abagabo barebare, ngo bafite ibigango, ngo bari baratoranyijwe mu ngabo z'i Babuloni, ngo nuko bafata abo basore batatu, ngo nuko barabafata babajyana ku itanura, ngo begere ku itanura, ngo ibirimi by'umuriro birabasumira, birabatwika. Reka nkubwire, hariho abantu bakwifuriza inabi, abo ngabo inabi bakwifuriza n'ibigiye kugarukira. Reka nkubwire icyo abantu bagutekerereza, umwe mu bantu bifuza kujugunyamo, reka nkubwire niho bagiye kujyamo bwa mbere. Aba basore batoreye aba Saduraka, Meshake na Bedenego ngo bashyire mu muriro, ariko ntago bigeze babashyiramo, ahubwo uko bajyaga kubashyiramo ibintu by'umuriro byarabatatse birabatwika. Ngo nuko Saduraka, Meshake na Bedenego binjira mu itanura, ariko abangabo bari barangiye kare. Reka nkubwire, hari imbaraga z'Imana ziri ku buzima bwawe zigutandukanya n'abandi, zituma ibintu by'umuriro bitagutwika. Hariho ibintu biri kuguhiga, birimo biragushakisha, ariko reka nkubwire ngo ntago bizakubona. Reka nkubwire ngo umurozi wakurogaga ntago azagushobora. Reka nkubwire ngo umurozi uri kukuroga, uburozi burakase buramugarukiye. Reka nkubwire ngo umupfumu urimo uragushaka arakasara ku mvugira ngo uburozi bumusubireho, mvugira ngo ibyo bakoreza bibasubireho. Amen. Lendo tele bole vole kide. Lendra telemone volisans. Zaburi ya 35 umurongo wa kane, ijambo ry'Imana riravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware bagire igisuzuguriro.
abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma baterwa ipfunwe babe nk'umuramu utumurwa n'umuyaga kandi marayika w'uwiteka birukane inzira yabo iba umwijima n'ubunyerere kandi marayika w'uwiteka abagenze kuko bantegeye ikigoyi ku bushya badafite impamvu kandi badafite impamvu bateze ubugingo bwanjye ubushya kurimbuka kumutungure ikigoyi yateze aba ari we gifata ubwe akigwe marimbuke reka nkubwire hari abantu bagucukuriye umwobo imbere barimo barifuza ko ari wugwamo reka nkubwire ngo ntawuguyemo ahubwo nibo bawuguyemo mbere yawe reka nkubwire ngo hari byinshi bifuje kureba ku buzima bwawe ariko ntago ariyo bibayeho ahubwo birabagarukiye baramwaye babuze iyo bajya bakozwa n'isoni abajya inama yo kugirira nabi basubijwe inyuma bagize ubwoba basubijwe inyuma ibyo baguteze ngo biguhitane reka nkubwire ngo nibo bigiye guhitana mbere yawe ubuhamya bwawe nzabwumva reka nkubwire ngo ibyo bagutekereje byose nta kimwe kizasohora ibyo bibwiye ku buzima bwawe nta na kimwe kizakunda ibyo bagutekereje byose bihindutse ubusa ku murongo wa 24 ijambo ry'imana rirambwira ngo uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara ahagurukana ingoga abaza abajyanama ati harya twajugunye umuriro abantu batatu baboshywe Nebukadinezari yantangaza yakomeje areba yitegereza mu itanura ntigeze aha agaciro yuko abasirikare bateruye Saduraka Meshaki na Abedenego umuriro wabakubise ntabwo yigeze abiha agaciro ntigeze anabitekerezaho ahubwo yakomeje guhangana akomeza kureba abantu banze kuramya ikigirwamana cye aravuga ati abangaba baraza kuhasiga ubuzima aravuga ati abangaba baraza gupfa ngo ni ukwa 24 ngaraguruka yitegereza mu itanura arendo telemone volekide yitegereza mu itanura ngarebemo neza ngabona arimo abantu bane none cyanangaje Nebukadinezari yari umupagani ariko yahise amenya ko ngo uwakane ari umwana w'imana reka nkubwire hari abantu bakubona ariko bakabona nyine urasanzwe ariko hariho imana mugendana hari imana muri kumwe mu bintu uri gucamo ideni ufite reka nkubwire ngo hari imana muri kumwe muri iryo deni reka nkubwire ngo ubugumba ufite hari imana muri kumwe mu bugumba reka nkubwire ngo ubukene ufite hari imana muri kumwe mu bukene mu gihe wabuze amafaranga y'ubukode hari imana muri kumwe muri ubwo bukode hari imanga bakujugunye reka nkubwire ngo hari imana uri kumwe nayo mu manga ndagira ngo hagire umuntu umwe uvugira ngo ndi mu muriro uri mu muriro w'itanura ariko reka nkubwire ngo uri muri kumwe n'umwana w'imana lendo tele bole vole kid uri mu muriro uri muraka ari kurimo uri kumwe n'umwana w'Imana urimo uri kumwe n'Ima Imana mwiji tugirire neza Imana mwijuru ikwiture Imana mwijuru ikurebe kandi ikugirire neza njya nkunda amagambo Imana yabwiye Kuro yaramubwiye ati Kuro we zakujya imbere zamenagura inzugi z'ibyuma hataringaniye nzaharinganiza n'Imana igira neza n'Imana iringaniza aha abantu babona ko byarangiye n'Imana iringaniza reka nkubwire ngo Yesu Kristo ageze ku irembo Yesu Kristo ageze ku irembo ntagira ikikuna niza ese ni den urimo ese ne n'ubugumba ufite ese wabuze umugabo ese n'ubukene nibyo bitumye ucogo usubira mu kabari nibyo bitumye ucogo usubira mu bapfumu nibyo bitumye ucogo usubira mu busambanyi reka nkubwire ngo hari imana reka nkubwire ngo hari imana igiye gukora umva papa umva mama hari imana ije gukora hari imana ije guhindura umva mukuru wanjye umva mushiki wanjye umva musaza wanjye hari imana ije guhindura ibintu mu buzima bwawe hari imana iguhagazeho nta mpamvu yo gucogora igihe kirageze ngo ukore kuko Yesu Kristo ageze ku irembo Yesu Kristo aje gusohoza ibyo yavuze Yesu Kristo aje gusohoza ibyo yavuganye n'abana b'Imana reka nkubwire ngo tegereza wihanganye reka nkubwire ngo hagarara Uwiteka Imana azagutabara ibyo urimo uracamo bitandukanye hari imana izakugirira neza hari imana irakomeza kugendana nawe ibyo ucamo bitandukanye hari imana iguhagazeho ubuzima bwawe hari imana uhagazeho ibyo kwa Imana ibihagazeho mu izina rya Yesu ndatura Imana kikugirira neza ku buzima bwawe ndatura umugisha w'Imana ku buzima bwawe wowe uri munyumva kakanya ndimo ndatura ko Imana ikugirira neza ndimo ndatura umugisha ku buzima bwawe ndimo ndatura igikundiro ku buzima bwawe Imana ikugirire neza reka ngusengere witeka Imana igira neza iri ni ijambo ryawe kandi n'ubuhanuzi bwuzuye ijambo ryawe nibwo buhanuzi bwonyine butavangiye wa Mana ndakwinginze kugira ngo iri jambo risohore mu buzima bw'abana bawe
abaryumvishe aho bari mu nshe zitandukanye ribahembura imitima ribubake ribareme kandi ribakomeze igihe kirageze Imana ngo abantu bakomere bamenye yo kugeze ku irembo bere gusubira inyuma Imana bize bayigumeho Imana bakomeze bakubeho baguhagarareho wa mana we nawe bamara umwuka wera wawe abakomeze nk'umufasha mana abakomeze mu buntu bwawe abakomeze mu rukundo rwawe umunsi umwe tuzakubona umunsi umwe tuzakunezererwa ubwo uzaba ugarutse ku bicu mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye uri Imana nziza kandi Imana idahemuka amen.